Irahenda. Ngaho. Kandi no kubanza kubwegeranya. Ariko uramugurira isake. Azamugurira inkokokazi. Ni inkokokazi. Ziriya za Gusa- kizungu zitera gatatu kabiri ku Nihashira icyumweru mugurira isake. John Warike. John wari John Warike, urahitamo muri ibyo bintu wumva ukeneye. Mbaye ashimye kandi cyangwa ntacyo. Naseje ko afite inyota musobe cyangwa mukuze. Oyaje yawe turamugura dondo bwo. Baba we, si uko bose 85% abenshi baba bafite mu rugo rwa iwabo batagize icyo babuze. Yakuma ngo ubu basigaye bazita twari mituweli, ntabwo ari Prudence, ni mituweli. Uramubaza ati: "Mituweli irahari?" Ati: "Ngiyi kwibera." Wayikora ukumva ko kwibera, uravuga ati: "Se nuko biba bimeze?" Twagiye, ufite Coartem nako. Ubwo nta Mituweli mufuka ariko ati: "Kubera icyo uroga abana?" Umuntu akamushyikiriza inzego zishinzwe umutekano. Zishinzwe umutekano. Dore ikibazo rero kirimo hagati aho ngaho. None se uzabona umwana arimo aranywa tinere, kandi urabizi ko ikuraho irangi ku ntuzi, wowe urimo urayiha umwana? Uwo muntu niwe dukeneye kureba. Bakuriya twebwe tugiye kuri sitasiyo kugura esanse, tubaza ngo uyijyanye. Uyijyanye he? Bavuga ati: "Ngiye kuyogesha ibikoresho." Cyangwa ngiye kuyasibisha amarangi. Cyangwa ngiye kuyashibisha amarangi, ariko urafashe umwana ubyaye umuhaye tineri. Akwatse tineri ya 500 cyangwa y'1000. Uzi ko ayijyanye he? Ninde uyimutumye? Dore ikibazo rero kirimo aho ngaho Ntumubajije giteye gutya. n'uyimutumye. Dore ikibazo kirimo Ubwo aho ngaho uramuhereje. Dore ikibazo Uyimuhaye kirimo aho mu ngaho. ibanga, arwaye Oya, si inoti no mu urabitse. ibanga. Uwo muntu turakeneye kumugeraho Si no mu nawe. ibanga rero.